hari icyo nemeranyaho na minister nyakubahwa Mbabare ko turi mu kiganiro kimwe kuba ndetse hari n'ahantu hasengerwaga hatari n'amazu murabizi ko hari abanyarwanda benshi wabonaga basengera ahantu mu misozi ahantu hari amasumo y'amazi hari ubuvumo hari ibitare ibintu byinshi iyo ngibyo ibyo twitaga ubutayu byinshi bidafite n'ikintu na kimwe cy'umutekano kihabera ukumva inkuba yakubise abantu ngo abantu batanu batandatu inkuba yakubitiye ahantu mu biti wajya kuri ugasanga nawe bagiye gusengerayo ahantu hadafite mu by'ukuri hateye ikibazo aho ukibaza ukuntu ahubwo bitabaye ahubwo bikakuyobera ibyo twabikurikiranye ahantu nk'aho ngaho ariho mpera twabaruye tumaze kugera kubona ahantu hageze ku 110 mu gihugu hari hameze gutyo twumvikanye ko aho hantu tuhafunga mbwira ibyo kuri social media rero ibyo kuri social media biriya ibintu barimo bakora byo kuvuga ngo abo bitwa ko bavuga ibitavugwa n'ibindi bavuye muri ibyo nyubako bigiriye kuri social media abenshi nta nubwo bazibagamo icyo rero leta isa nkaho yakoze irasa nkaho itanga kanini kagabanya umuriro ariko ntabwo izi cyateye indwara ntabwo ivura malaria iragabanya umuriro uyu muntu rero kinini kimara gushira amarongera arembe kuvuga ngo uwo mwirukanye mu rusengero imbuga nkoranyambaga harabera ibintu ejo nibyo nari ndimo mvuga bitangira babona ari scovi ivuga bikavaho scovi akaza kwitwa bishop bikarenga akitwa musenyeri hari abahanuzi baza bafite imbaraga baza bafite amagambo meza bakubwira ariko kandi baza banakubwira yuko biracitse nutagira gutyo oya uvuze ku buhanuzi umuntu yaraje arahantu uravuga icyongereza cya kindi kidacika cy'abanyamerika n'igifaransa cyiza hari agiye kuba amatora aravuga ati hazapfa 90% by'abaturage umuntu yahanuriye abantu ariko ngira ngo inzego zishinzwe zaramufashe akurikiranwa byemewe n'amategeko ariko nyine nabikoresha ntanga urugero nyine rw'abahanuzi nkabo hari rero ibintu ushobora gukora bigahahamura umuntu aho kugira ngo binamufashe bimwubake hari ibintu ushobora gukora bigatera ubwoba umuntu akabura iyo yerekeza amarangamutima akaba menshi yageze muri rwa rusengero rero kubera umurindi w'ibyo yabonye bidakwiye mu kwandurura itwara ibidakwiye gutegurwa itwara n'ibiteguye byose irapakirira ajyana igeze pfirira atangira avuga itari kwiri ryari icupa ririmo amazi ariko iri ryarimo ubusa ariko byose yagize ite yabimanukanye scovi reka twivuga mu buryo bw'amahanga reka ntanga urugero ndatanga urugero iki kibazo cy'amadini bya social media mu masegonda make social media rero nayo social media hari ibintu abantu bishyiramo ngo social media ushobora kuhakorera ibyo ubonye kandi uri mu Rwanda ntabwo bishoboka social media kandi babikora dufite amategeko mu gihugu arahari abantu bakora ibyaha kuri social media mu Rwanda hano barakurikiranwa abakora ibitemewe n'amategeko barakurikiranwa ntabwo bavuga ngo nta dini uryemeye mu gihugu ngo ugere kwishinga kuri social media biri bugorane kubera ko ndi hagati ya minisitiri na musenyeri umwe ni musenyeri wanjye undi ni minisitiri w'ubutegetsi ugira idini se burya kugira ngo ingire idini narabatijwe ndakomezwa ikintu cyabaye hano ntago turi buvuge ko abanyamadini aha rero leta yaje izira icyarimwe kandi izana imbaraga z'umurengera ndatanga urugero murakoze minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude Scovia Mutesi mwakoze ikiganiro cyari gitangiye ubundi ubundi niho cyari kiryoshye Bishop Mbanda Laurent mwakoze cyane Zaburi nshya turabashije mwese mudukurikiye nitwa Jean Pierre Kagabo tubaha ikaze muri iki kiganiro mu minsi ishize mwagiye mwumva ibiganiro bijya impaka cyangwa se abantu bavuga ku bijyanye no guca akajagari mu nsengero cyangwa imiryango ishingiye ku kwemera insengero zirenga 180 zarafunzwe kubera kutuzuza ibisabwa ni ibintu byazamuye ibitekerezo bigiye bitandukanye si ibyo tugiye kuganiraho cyane ariko tugiye kureba uko leta imikoranire yayo imeze hagati y'imiryango ishingiye ku kwemera turi badutese ninde ukwiye kuba akibura undi turi kumwe na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude tubaha ikaze minisitiri murakoze cyane turi kumwe kandi na Archbishop Laurent Mbanda uri umushumba mukuru w'itorangirikani mu Rwanda n'umuyobozi wungirije wa RIC nagira ngo ni nk'ihuriro ry'imiryango ishingiye kwemera tubaha ikaze murakoze cyane turi kumwe na mugenzi wanjye niba uri mugenzi wanjye simbiza ariko cyane Scovia Mutesi murakoze cyane wowe uri nyiri ikinyamakuru ntago nahamya kuri mugenzi wanjye neza ariko hafi aho ngaho minister iyi ngingo ijyanye no guca akajagari mu nsengero
mu kiriziya no misigiti ni ingingo yagiye iganirwaho cyane bigitangira wabonaga abantu bose abagaragaza amaranga mutima yabo ku buryo butandukanye ariko nziko nyuma yo hari ibiganiro byagiye biba uruhande rukumva urundi uyu munsi nyuma yuko ibyo byose bitangiye abantu bagaragaza uko babyumva murabona umwuka wifashe ute murakoze bijya gutangira nkuko mwagiye mubikurikirana hari ibintu nka bitatu twagiye tubona icya mbere twabanje kubona ubwiyongere urebye budasanzwe bw'amadini n'amatorero mu gihugu n'imiryango ibishamikiyeho biba byinshi cyane ugereranyije no kugihugu kingana ubona ko harimo ibintu bimeze nk'akajagari bivuka uko bwije uko bukeye bimwe byubahije amategeko ibindi ubona ibintu bakora biteye impungenge icya kabiri twagiye tubona bimwe muri byo wasangaga n'uburyo bigisha wibaza ubona harimo ibintu bisa nko kurindagiza abaturage mu bintu bidashobotse ibintu bijyanye bimeze nk'ubuhanuzi budashobotse ibintu bimeze nk'ibitangaza birirwa bakorera hirya no hino ibintu byo kwaka abantu amafaranga ku buryo ubona butanyuze mu mucyo n'ibindi n'imikorere ubona idashobotse nyuma ariko n'ikindi cya gatatu twe twabonye ni uko n'abafite ibyangombwa n'abandi wabonaga noneho n'ahantu abantu bakorera hashobora kuzagera aho ngaho hagateza ibibazo rero tumaze kubibona nibo twatangiye kuvuga tutari ko ibi bintu biri gupfira he dutangira rero kongera gukora ubugenzuzi kugira ngo turebe uko bimeze ariko ubwo bugenzuzi bukorwa nanone bushingiye ko muri 2018 byari byarabaye bimaze kuba hari ibintu abantu bumvikanyeho ndetse n'itegeko ryari ryaravuguruwe icyo gihe rigenga imiryango ishingiye ku kwemera ku buryo hari ibintu bari bumvikanye ko bigomba gukorwa mu myaka itanu ishize ubu twari mu mwaka wa gatandatu nibwo rero twagiye kureba uko bimeze ku mikoranire turebe ko uko byubahirijwe ibitari muri iyo gahunda dufata icyemezo cyo kuba tubihagaritse noneho tukareba ko hazamo noneho gahunda ifatika ubu rero icyo navuga ni uko kugeza uyu munsi imibanire ya leta n'imiryango ishingiye ku kwemera ni myiza nta kibazo kirimo kidasanzwe kandi ibyo twumvikanaho tugenda dukorana ni ukugira ngo iyo miryango ikore neza irusheho gukora neza ku nyungu zacu twese ariko by'umwihariko ku nyungu z'abanyarwanda abanyarwanda ari nabo bakristu ari nabo bayisilamu ari nabo bayoboke b'amadini n'amatorero anyuranye ku buryo rero izo nshingano tuzumvikanaho turi hamwe noneho tukaba dukomeje gukorana kugira ngo turebe ko n'ibyaba bitameze neza twabishyira ku murongo Musenyeri Rambanda abantu bumvise ko hari insengero zirenga 8,000 zafunzwe babyakira mu buryo butandukanye ariko hari bamwe bavuga bati rurashyiditse hagati ya leta n'amadini leta ntishaka amadini akarengane kavutse mbese bakavuga ibintu byinshi bitandukanye nk'amwe muri iyo miryango ishingiye ukwemera mubibona mute urakoze cyane uko tubibona mbona yuko nta guhangana kuriho mbona kandi ahubwo hari ukuzuzanya mbona kandi yuko nta biracitse ihari nk'uko minisita abivuze ngira ngo ni ibintu bitari bishya kuri twebwe nk'abanyamadini ni ibintu tuzi kuva muri 2018 ahubwo uwabivuga neza yavuga ko twiraye ndetse ya breminga na covid-19 ko nayo yaciyemo ariko ubundi twari dufite amakuru kuva muri 2018 iyo dukora nk'uko twari twatangiye mu buryo bwo gushyira ibintu ku murongo ntitwirare nibaza ko tuba tugeze kure cyane ariko hagize ahantu tugera relax iyo relax rero nibaza ariko yatumye inzego zibijejwe kandi nibwira yuko nyine bikwiye yukorana na regulatory body ngira ngo ikwiye kureba nibwo buryo bwo kuduhora duhingana natwe accountable kugira ngo tubaze ibyo dukora kugira ngo ntitubishiteshukeho ntabwo rero mbona ko ibyo ari uguhangana cyangwa yuko ari bibi ahubwo ni ukutubaza ese bya bindi mushinzwe kandi mugomba gukora mubigereje he ku bwanjye mbona yuko ari ibintu bikwiye kandi mbona yuko ari ukudukebura ahubwo ugira imana agira umukebura iyo turebye amateka bishop usanga idini risa naho ryabanje ibikorwa kurusha na za leta nyinshi zitandukanye iyo urebye uko amadini yagiye aza none byagenze bite kugira ngo amadini ageraho leta iza kuyakebura kandi mu bihugu bimwe na bimwe tubona ko ahubwo amadini ari yagira inama za leta ibyo nabyo nibyo amadini ashobora kugira inama abakristo kandi abakristo nibo bari muri leta nibo bakristo bacu ibyo ngibyo birasanzwe
nibaza yuko kugira inama amadini n'amatorero na kiliziya ntabwo ari bibi. Inama bahaye ngira ngo ishobora kumvikana. Byongeye iyo abantu bateshutse ku nshingano zabo kubera impamvu nyanaka ngira ngo bakwiye gukeburwa. Icyo rero nizera nuko nk'amadini ariho ibyo yagiye biba, nibaza yuko natwe dukwiye kureba tukavuga tuti ese twebwe twahanurana dute, twagirana inama dute, kuko rero byinshi usanga yuko birenze bituzanye mu nyigisho z'ubuyobe bikatuzana mu nyigisho zitajyanye n'inyigisho za Bibiliya, noneho ugasanga turarenze hakazamo inyigisho z'iterabwoba, hakazamo inyigisho zo kugurisha umugisha. Nguye nguye ampa amafaranga na mu mugisha ariko ibyumvikane bityo mu buryo bwo kuganira ugasanga none tu harimo akantu akarema akantu kaje gasa nkaho haje mu business. Icyo gihe rero buteshutse ku nyigisho z'ijambo ry'Imana uba wiyinjiye mu bindi byo kwishakira indonke, igihe rero hagira ugucyaha akavuga ati ibyo ntabwo ari byo, ntabwo nibaza yuko yabakoze na murakoze. Scovia Mutesi uri umunyamakuru wakurikiranye impande zombi, dore unicaye hagati leta madini. Ndagira ngo utubwire ibi bintu bigitangira yenda twahera 2018 n'ejo 2024 habaho ubugenzuzi bwatumye zimwe mu nsengero zifungwa, izindi zikagirwa inama z'ibyo zigomba guhindura. Ni ibintu byagiye byakirwa mu buryo ubutandukanye, bamwe bakareba ku ruhare rw'amadini ariko n'abandi bakareba ku nzego za leta nazo icyo zakabaye zikora. Wabitunyiramo muri makeya ibigaragara ku mpande zombi utagize urwubogamiraho, niba wabishobora? Biri kugorana kubera ko ndi hagati ya minisitiri na musenyeri, umwe ni musenyeri wanjye undi ni minisitiri w'ubutegetsi. Ugira idini se burya? Kugira ngo ingire idini narabatijwe ndakomezwa. Ikintu cyabaye hano ntago turi buvuge ko abanyamadini twavuga ngo bakoze ibidakorwa ku rwego ruri hejuru kurusha ibishobora kubaho binyuranyije n'amategeko cyangwa gusa hagaragayemo abakora ibidakwiye gukorwa. Icyo nicyo cya mbere, ariko harimo n'abafite ibyo bakora, kuko nituza kureba uruhare rw'amadini n'amatorero mu burezi, mu buvuzi. Icya kabiri, leta ikennye kubona aho nakwita ngo turuhurire umutima. Ntabwo tugira ibigo, ntitugira ahantu hazwi kandi hizewe dushobora kwerekera ngo gihe wababaye ngeyo. Ariko mu rusengero abantu bajyayo akizera ko hari Imana imwumva, kumva hari musenyeri cyangwa pasiteri cyangwa umushumba uvugana n'Imana nayo yagiye kumufasha gusenga ruhuke. Navuga ngo rero amadini n'amatorero byabaye ubuhungiro bw'abagowe n'imitekerereze cyangwa no kugorwa n'ubuzima, kubera ko leta itashyizeho uburyo buhoraho dushobora kuyihungiraho muri ubwo buryo. Ariko mu mikoranire byakabaye ari byiza leta igakora iby'imbaraga, noneho amatorero agakora iby'amarangamutima cyangwa ibidafatika ariko by'amarangamutima. Ariko ikibazo cyaravutse nk'uko musenyeri amaze kubivuga, amadini abisuko kandi ntabwo ari ubwa mbere. Ninza kuvuga nabi uko byavuzwe muri Bibiliya, nfite musenyeri ndizera ko ari bubinoze, hari aho ngo Yesu yageze asanga inzu y'Imana yabaye iguriro afata inkoni afata tubona abatubwira uko yabigenje. N'ubu rero ntekereza ko leta yari yafashe uruhare rwo kwinjira mu maguriro yitwa inzu z'Imana kugira ngo icyari isoko igisubize kuba urusengero. Ariko ningaruka kuri leta rero yageze mu iguriro, leta abantu bayita umubyeyi ariko jye siko mbyemera, nayita ikiraro twese twambuka duhuriyeho, jye wananiranye n'uyu washobotse, noneho leta tukayihuriraho nk'ikiraro twese dushobora kunyurana, uva habi n'uva heza twese tukahanyuranira. Yageze muri rwa rusengero rero kubera umurindi w'ibyo yabonye bidakwiye mu kwandurura, itwara ibidakwiye gutegurwa, itwara n'ibiteguye byose irapakira irajyana. Igeze pfira atangira avuga itari kwiriryari icupa ririmo amazi, ari kwiriryari mu buso, ariko byose yagize ite yabimanukanye. Scovia, reka twivuga mu buryo bw'amahanga, reka ntangurugire mu rugero ndatangurugire. Iki kibazo cy'amadini ntabwo cyakabaye giteza crisis, giteza impagarara muri rusange, kuko iki gihugu gifite umuyobozi guhera ku mudugudu. Ibi bintu bijya gutangira umuntu akageraho biza kubonwa na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu utuye ukorera Kacyiru, hari umurenge byabereragamo kandi hariyo umuntu uhagarariye leta aho hantu.
hari umuntu uhagarariye RGB wawe ushobora gutanga raporo akavuga atari ko ibibera hiwacu ntabwo ari iby'amadini hari n'abaturage babibona hari n'abaturage babibona rero inzego za leta zararangaye ikintu gitangira bavuga ngo Skovi yarasenga mu rugo bivaho bibicyumba bivaho bibiguriro bivaho dutangira kuhakorera n'ibyaha birenze kuba makosa inzego za leta zizira noneho icyarimo buriya umuntu uzakubeshya akubwira ko leta itagira imbaraga nubwo yaba ari inzu turimo bashyizeho idarapo ikitwa leta irakuzahaza uko yazimeze kose icyo rero nicyo cyabaye leta yahagurukiye icyarimwe ijya gukemura ikibazo icyo kibazo yagiye gukemura giteza ibyago byo kuba abantu barimo kuvuga ngo tuhowe imana abandi barimo kuvuga bati turarenganye abandi barimo kuvuga habaye iki iyi iba yaratangiye mese Skovia kutabikora sibyo byari kuba ibyago kurusha ntabwo ikwiye nge ntekereza ko impamvu dutanga mituweruzi yariyo n'ukugira ngo ninumva mfite umuriro nivuzize hafi kuki leta itasizeho ibitaro CHK Kanombe na Faisal gusa ngo muri aho dutuye ni habe amavuriro mato hariya bamakanini kumuriro bakumva byanze noneho dogiteri akazaza gusuma ikintera umuriro aha rero leta yaje izira icyarimwe kandi izana imbaraga z'umurengera ndatanga urugero urusengero bagezeho kugenzura bagasanga rudafite umurinda nkuba n'ikigega ibyo bintu koko birashyira abaturage mu kaga kuko hatari bifata amazi ariko hari mu kwa karindwi iyo bamubwira bati imvura y'ukwa cyenda izagufite iki ariko bayimubwiye muri 2018 umurinda nkuba n'iki harimo rega n'abavuka uwo muntu bayimubwiye muri 2018 n'uwavutse yasanze itegeko rihari ryaravuguruye na ministri uyuvuga turacyaca mu kibaya cy'ibyondo kandi nawe 2020 yari afite ku Rwanda tuzaba vision 2020 urayibuka ntabwo yayikoze ibyo ari imihigo amazi tuyafite 80% ku ijana twarashakaga ijana umuriro nawo nuko rero n'abandi batekereza ko niba yarubatse urusengero agafata urusaku agashyiraho ubwiherero ubuzima bagasanga wenda habura ikigega niba muha iminsi ariko mu by'ukuri kananga urugero rw'urusengero ugiye nabonye n'abaje ngo babareze iki urusengero ruri hejuru iriya za Nyacyonga babareze ko badafite amapave ya parikingi kuri urwo rusengero umuntu ufite imodoka ni umuntu umwe umuhanda ujyayo ntabwo dushobora kujyayo twambaye uko twambaye uko tugezeho ntiwamenye uko dusa kubera itaka n'ivumbi none ukabaza ngo amapave atari imbere y'urusengero birateza akaga mu buryo utababwira uti tuguhaye ukwezi mushyiraho amapave rega kuyobora ntabwo ari uguhirika ni ukukomeza ukamubwira uti tambuka genda umubyeyi nigisha abana kugenda tera intambwe imwe rwacyo ukabona arakomeye ukarekura muri make umuntu agwaye nk'umunota umwe cyangwa iminota ibiri niki wumva amadini atakoze yakagombye kugikora niki leta itakoze yakabaye igikora icyambere amadini atakoze ntabwo yubahirije amasezerano agirana na leta kuko amadini yajya gutangira cyangwa amatorero hari amasezerano bagirana y'ibikorwa bazateza imbere aho bagiye gukorera hari ibyo bagomba kuba bubahirije ku nzu bagiye gukoreramo ibyo amwe mu madini hano dufite amatorero pasteur yaguje Landrov aza kuri televiziyo avuga ukuntu yateye imbere imana yamufashije amaze gutera imbere aguze Landrov bwa mbere na 2018 bavuze ngo abantu bimukaho bari we yaragiye kuko yarakodeshaga igihanga ari ntafite naho aba ubaza rimwe mu mwaka agakoresha igiterane igahanga nk'ahandi habereye kampeni abantu bakamuha amafaranga agasubira yaba kugira ngo abeho mu by'ukuri uwo muntu yananiwe kugirana amasezerano na leta atangira itorero ngo ayubahirize leta ikitakoze niki yagiranye amasezerano n'umuntu ariko ntiyagenzura ko yayubahirije iyi maze kwicara rero ntikurikirana ibyo yagombaga gukurikirana izira rimwe leta ndakwibutsa ko ifite imbaraga icyaba cyose ntacyarusha leta imbaraga njye niko mbizi izira rimwe igatwara wa muntu wananiranye bigatuma nanjye warwazaga rwazaga ngerageza ngo nubahirize ngendera mu gikundi cy'abananiranye icyo nicyo kibazo cyonyine ntabwo nemera ko niba hari ikosa rikwiye kubera umunsi umwe ngo rigenzurirwe umunsi umwe inzego zose zirivugaho kugeza no kuri perezida wa repubulika hakwiye kuba haratangiye gitifu w'akagari atakamba atanga raporo ku karere akarere nako kabaza minisitiri ati bitubikore dute bakomeza ku buryo inzego zose zibifite ariko byaje nk'iki nk'icyorezo twese turikanga nibidafite icyo bitwaye twabigize ikibazo minister leta y'u Rwanda yisomye itegeko nshinga ry'u Rwanda ni leta idashingiye ku idini ariko ingingo ya 37 y'itegeko nshinga igateganya ko abantu bafite uburenganzira bwo kumyemerere wakemera bya gakondo wajya mu idini ushaka icyo nshaka kubabaza muhuza mute ibirimo bikorwa uyu munsi byo kugenzura amadini n'ubwo burenganzira ntavogerwa buteganywa n'itegeko nshinga murakoze uburenganzira nko kubivuze uburenganzira bwo gusenga uburenganzira bwo kugira ukwemera no uburenganzira bw'ibanze bwa muntu na leta yacu yemera
ariko uburyo noneho amadini ajyaho n'imiryango yashingiyeho uburyo bijyaho nabyo bifite itegeko ribigenga ryo muri 2018 nkuko twaze tubivuga rigenga noneho uburyo wandikisha umuryango tuyita imiryango buri amadini ni imiryango ishingiye kwemera uburyo yandikisha ibyo ukora aho ukorera abayobora abandi ukuntu bagomba kuba bameza abayobora n'ibindi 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 ibyo birahari uretse nibyo noneho amazu yubakwa mu gihugu icyo yabayubakiye icyo ari cyo cyose niba ari inzu yo guturamo hari amategeko abigenga niba ari inzu yo gukoreramo imyidagaduro hari amategeko ayigenga ayo mazu yo gusengeramo nayo hari amategeko ayigenga kuko mbere y'uko yitwa kiliziya cyangwa se umusigiti cyangwa ikindi ni inzu ikorerwamo ibyo ngibyo kitwa gutyo ibyo rero byose bifite amategeko byose abigenga ayo mategeko kinagiraho rero kuba ari ukugira ngo yubahirize nyine bwa uburenganzira abantu bafite kuko bafite uburenganzira bwo gusenga bagasengera ahantu hameze neza iyo bahura ari benshi bagasengera ahantu habaha umutekano nk'uko ayo mategeko abiteganya ibyo kandi twese tubyumvikanaho ku buryo ibyakozwe kubera ko byari byarakozwe n'ikindi gihe sinabishya byagaragaye ko harimo ibibazo kandi ibibazo byagiye birebwa abantu bakareba ko base ibingibi ko twabyumvikanye uretse n'ibyo ko abantu bahawe igihe kugira ngo babikosore uyu munsi bigeze he habaho noneho kujya gukeburana niko nk'uko na Bishop babivugaga hano mu kanya habaho kujya gukeburana ikiri rero nagira icyo mvugaho gitoya ni cyo cy'uko navuga bati byakorewe rimwe nk'uko mugenzi wacu ari kubivuga aha ngaha ati kugira leta bimanuka kuko niba ari akazi ko kugenzura kakabaye kaba buri munsi kuki tubibona bikabera kimwe ngo amatorero 1800 arafunzwe n'amatorero insengero zikubye kane utugari twose two mu Rwanda niba ari utugari 2000 insengero birenga 1800 icyo rero ndacyo kigaragaza ko byari bikeneye imbaraga nyinshi kuko iyo ubona muri 2018 kwa gataho ngaho zariyongereyeho ibihumbi birenze 7 kandi bitujuje ibisabwa ni ikibazo gikomeye ikibazo kigakomera kubera iki kubera ko abantu benshi n'ubundi barimo ayo matorero usanga nabo bayobozi turimo kuvuga bagombye kubikurikirana tuyasengeramo hari ayo dufitemo imirimo harimo waduha akazi kandi hari ayo tubereyemo abahanuzi hari ayo turimo turi abavugabutumwa hari aduhemba ibyo byose bituma hari umwihariko watumye nyine koko haboneka hagomba imbaraga zidasanzwe kugira ngo hajyemo gahunda kuko utabikoze gutyo byagorana kugira ngo ushyire ibintu ku murongo ni nayo mpamvu rero icyo kijustifiya icyo kinyuranyo kiri hagati y'ibisanzwe n'ibingibi birimo gukorwa ko kugira ngo gahunda izemo ariko minisitir igihe perezida wa repubulika yagize icyo avuga kuri iki kibazo anavuga ati nari nkizi ubwo yakiraga ubwo abagize inteko barahiraga na minisitiri w'intebe akarahira ubona ko abanyarwanda benshi noneho batoboye baravuga n'utari ufite icyo akavuga ati akumva ariruhukije ubutekamutwe mu madini noneho bagatangira kwataka ariko n'inzego za leta kugeza aho bigeraho ngaho kugeza ubwo umukuru w'igihugu azavuga icyo kintu gituma inzego zacu zitabona ibintu hakiri kare ubu dufite uwuhe muturambye wo kuvuga ngo noneho tugiye kubaka ibiramba niba nanjye nshinze n'uwo muryango ushingiye ukwemera mbe mbizi yuko nta muntu uzaza kumfungira ikindi gihe mbe nzi neza ko bimeze neza byibura nanjye ntekane wa mugani kwavuga ngo senga utekanye umuturambye icya mbere ni uko ibi biri gukorwa ni urugendo kandi rutarangiye kubera ko ubugenzuzi hari ubwakozwe ku bintu bimwe ni inyubako twahereyeho nyuma yaho mwabonye ko hari n'amadini amwe n'amwe yagiye afungwa bitewe n'impamvu zinyuranye hari ibishingiye ku myemerere n'ibyo bigisha abaturage n'uburyo birirwa bajyana mu bintu bidashobotse hari adafite ibyangombwa byuzuye bikinakomeza ariko hari n'ibindi bigomba gukomeza ibikomeza ni ibihe ni uko ubutumwa no kwibaza ngo ese ubundi amadini angana gutyo muri iki gihugu ese koko ni ngombwa tugomba kugira ibintu bingana gutyo haba hari gahunda yo kugabanya umubare w'amadini ni ukureba ibyujuje ibisabwa kubera ko hari byinshi bitujuje ibisabwa kuko nk'ubu ngubu niba twararebye inyubako tukareba bamwe mu abadafite ibyangombwa hari n'abandi dufite ubu ngubu bafite ibyangombwa ariko badafite ibyo bakora hano mu gihugu hari ibyo mu kanya bavugaga umuntu ugasanga yagiye muri RGB agira amasezerano na leta yandikisha urusengero bamuha license yo gukora urusengero
nibikorwa biterambere kuko buri giye birajyana yamara kubikora ntagire na kimwe akora ahubwo akajyaza ahantu harakabare sare akayifungura ku cyumweru bagasenga bakamuha amaturo agataha ugasanga nta kindi gikorwa na kimwe akora muri iki gihugu ibyo urumva ntabwo ari ibintu twakwemera ko bikomeza muri iki gihugu kandi abo ngabo nabo ni benshi baracyahari abari gahunda yo gukurikirana abakora nkabo ibyo byose rwose byo rwose aho biri hose bigomba guhagarara ntabwo bizakomeza gukorera mu gihugu tuzasigarana koko abantu bafite ibyangombwa bemera gukora kandi bakora koko ibikorwa byubaka sosiyete y'u Rwanda byubaka abanyarwanda nkuko ariyo ntego dufite nk'igihugu ariko abantu barindagiza abaturage cyangwa se abantu babambura n'utwo bafite nta mwanya tuzakomeza kubaha mu mitegekere cyangwa se mu miyoborere y'iki gihugu hari umwe mu bayobozi numvise avuga ngo insengero zishobora nk'ahantu runaka zishobora kuba ziruta umubare w'amashuri ahari none se niba mubona ko ari ikibazo muteganya yuko byaba byubatse bite ku buryo hasigara izo nsengero cyangwa iyo madini mwumva bidateye ikibazo byakorwa bite hari umurongo mwabitanzeho hari inzira ihari ibi byose ni ibikorwa bikorwa igihe cyajya bikaganirwaho kandi ntabwo dukora twenyine ni ukuvuga ahantu abaturage bafite impungenge z'uko insengero ari nyinshi cyane ugereranyije n'ibindi bikorwa ibyo ni ibintu turimo kubarura aho byaba biri tuzaganiraho n'abayobozi b'amadini n'amatorero noneho tukagira umurongo tubiha ariko tubifatanyije twese kugira ngo bitagira uwo bibangamira cyangwa se bitagira uwo bivutsa uburenganzira bwe ariko ni ibintu bikenewe dukurikije amakuru tugera dukura muri ibikorwa turimo gukora kubera ko hari ibyo twari tuzi tubitangira ariko nyuma uko bigenda bijya imbere hari ibyo abaturage bagenda batubwira hari amakuru n'abayobozi b'amatorero ubwabo bagenda batwihera hari n'ibyo natwe tugenda tubona rimwe na rimwe wenda abantu bamwe batari bazi ariko tugenda tuvuga ko amakuru bigenda biduha atuma tubona uburyo bwo kuzanoza neza imikorere y'imiryango ishingiye ku myemerere ku buryo twifuza ko iki gikorwa cyazarangira imikorere ibaye myiza kurusha uko yari imeze bikagirira n'akamaro igihugu n'abaturage ndetse n'abakora uwo murimo w'Imana bakawukora mu buryo bwiza kandi mu buryo butuma nawe ashobora guteza imbere abo bakorera murakoze Musenyeri Mbanda nanjye maze iminsi ingana n'abantu twibaza se gute idini cyangwa itorero rishobora kumara hano imyaka ijana wababaza n'insengero ebyiri cyangwa eshatu z'icyitegererezo ugasanga ntazi hari ubwo ariko byagera no ku bindi bikorwa bihindura imibereho y'abaturage n'ubwo hari benshi banabifite ariko ubwo nagira ngo mpere kuri icyo mbabaza nk'ubunararibonye mufite haba mu itorero ryanyu no mu bujyanama mugira iki kintu cyo kugira ngo abantu bafite iyo miryango ishingiye kwemera nabo babigire inshingano habe ikintu cyo kwigenzura babe bagira inama hagati yabo ikintu cyo kwigenzura hagati y'imiryango ishingiye kwemera murabona gishobotse cyakora gite Bon urakoze cyane ikintu cyo kwigenzura ndabona yuko gishoboka kandi mu byukuri birebye twarabitangiye yenda twabigizemo ubushobozi buke cyangwa se tubigendamo biguru ntege twatangiye ikintu kitwa RIC Rwanda Interfaith Council ngira ngo cyari kigamije kugira ngo natwe ubwacu twigire inama natwe ubwacu twigenzure natwe ubwacu dufatanye na RGB kugira ngo dushobore guhana inama kugira ngo dushobore gukora n'ibyo dushobora gukosora cyane cyane nyuma ya 2018 naho tubone ibyo twari tubonye kandi ndibwira ko RIC yakoze yarakoze tubona ingero nyinshi mu gihe cya COVID n'ubu kandi n'inzego zagiye zifatanya kugera ku rwego rwo hasi RIC rero yagerageje uko ishobora gufasha kandi kujya inama ndetse no kuri ibyo by'insengero hari igihe twageze igihe cyo gufunga muri 2019 niba ntibeshya hanyuma RIC igerageza mu gufasha mu kugenzura no kujya inama no kwerekana ibyaba bikwiye gukorwa icyo rero ndibaza ko cyahabaye icyo kwigenzura rero kirashoboka ikindi cya kabiri ngira ngo iyo dutangiye gushinga amashuri yo kwigisha iby'iyobokamana tuba turiho tugira ngo tuzamure imyumvire n'ubumenyi bw'abakozi b'imana n'abapastori kugira ngo nabo bagire urwo rugero rwo kureba no kugenzura no kumva ko hari ikintu gikwiye guhinduka ibyo rero nabyo biriho birakorwa ngira ngo tumaze kugira amashuri atari makeya yaba hari Kabuga turayifite yaba Kibogora turayifite icyo ni ikindi gishobora gufasha ikindi cya gatatu umuntu yavuga ni uko muri uko kwigenzura twagerageje gukorana na JAF
tugerageza kandi gufatanya na RGB aho ni ukugerageza kugira ngo duhane inama tungurane ibitekerezo ndetse batuye twajya inama aho bibaye ngombwa tubone no umwanya ubwacu wo kwiyegeranya no kureba no kwisuzuma birashoboka rero yuko Rich yagize ubushobozi buke ariko ndibaza yuko nkuko tugenda tubona ibintu bikomera kandi tubona yuko ari byo dukwiye gukosora ngira ngo turashaka kwishyiramo imbaraga zidasanzwe ariko reka nongereho iki ngiki ndibaza yuko dukwiye kureba uruhare rw'amadini n'amatorero muri iki gihugu cyacu kimwe biragaragara rwose mu buryo bw'ivugabutumwa iyo tuvuga ivugabutumwa ryuzuye tuba dukora ku muntu wese dukora ku marangamutima ye dukora ku bwenge bwe dukora ku byamuteza imbere iterambere mu gihugu ndibaza ko madini n'amatorero na kiliziya afitemo uruhare rukomeye cyane kandi turi tugerageza muri byo ngibyo uburezi ubuvuzi imiryango nyarwanda umuryango nyarwanda mu kwigisha no gufasha mu bijyanye no kurera mu bijyanye n'amarerero ndabona ko amatorero habigira mu ruhare nk'ibyo ngibyo icyo nemeranywa natukwese nuko nk'amatorero tukwiye kugira ikintu gitanga umusaruro aho amatorero yacu ari kizamura umunyarwanda kimufasha mu by'umwuka mu by'umubiri mu by'ubwenge n'imibereho ndetse dukwiye kugira n'ukuntu kandi biriho turabibona mu bimina turabibona mu gutanga akazi turabibona mu byo twubaka ngira ngo ibi byose nabyo bizana ikintu cy'umutungo cyangwa se cy'ubukungu mu gihugu amadini afite uruhare runini cyane afatanije na leta ndibaza ko ibyo ngibyo tudakwiye kubyirengagiza kandi dukwiye kubibona cyakoze ntawakwirengagiza yuko hariho nanone amadini cyangwa se amatorero cyangwa se mbare gukoresha ijambo nanze kuvuga ijambo ngo amatorero y'inzaduka nanone hariho abatana bagakora ibyo batari bakwiye gukora hariho abinjira mu nyigisho batari bakwiye kwigisha abo zishobora kuzana ubuyobe no kuyobya abantu hariho adashaka kubahiriza amategeko reka tunabivuge hariho babona yuko itorero cyangwa denomination babona iyoboye ari akarima kabo bagashaka kuyikoresha uko bashaka aho kumenya uko bakorera abaturage kandi aribo banyarwanda muri ibyo rero iyo bibaye ntawabura kugira umuntu inama ntawabura kumukemura ariko cyakabaye cyiza twebwe ubwacu iyo bigeze aho rero biragorana kuko baravuga ati winjiye mu myemerere yanjye ufite imyemerere nanjye mfite iyanjye ntabwo turiho twinjira muri doctrine y'itorero ariko turiho turinjira gukora kuri gahunda niba nabivuga gutyo turiho turinjira gukora kugira ikintu gihindura abantu n'ahantu turiho turinjira ku kintu cyateza imbere uwo muntu uri ubwira ubutumwa kugira ngo nawe azamuke ntabwo rero turiho twinjira ku ntuze noneho twinjiye no kuri doctrine dukwiye kwemera ko hari inyigisho z'ubuyobe ziriho zibaho uyu munsi ngira ngo abigisha b'ibinyoma na muri Petero wa kabiri igice cya kabiri murongo wa mbere haravuze ngo babayeho no mu bwoko bw'Abisirayeli kandi n'ubu bazabaho ngo ahubwo mubirinde ko bashobora gutukisha izina ry'Imana icyo ngicyo rero ibyo ngibyo biriho kandi turayibona muri Yuda naho haravuga ngo mwirinde ngo kandi murinde imyizerere yanyu tuzi rero yuko umunsi hari abantu bishushanya kishushanya kigira cyangwa se umupastori kigira cyangwa se umusenyere kigira cyangwa se umuntu ukomeye kugira ngo nabyita guhohotera ba bandi bafite amarangamutima bifite agahinda bibereye mu bibazo ugasanga bataye mu bibazo birenze hari abahanuzi baza bafite imbaraga baza bafite amagambo meza bakubwira ariko kandi baza banakubwira yuko biracitse nutagira gutyo oya uvuze ku buhanuzi sinzi niba nato muri 2010 hari hafi ya Nyungwana bita muri Kivu umuntu yaraza arahantu aravuga icyongereza cyakindi kidacika cy'abanyamerika n'igifaransa cyiza hari agiye kuba amatora aravuga ati hazapfa 90% by'abaturage umuntu yahanuriye abantu ariko ngira ngo inzego zishinzwe zaramufashe akurikiranwa byemewe n'amategeko ariko nyine nabikoresha ntanga urugero nyine rw'abahanuzi nkabo hariyo rero ibintu ushobora gukora bigahahamura umuntu aho kugira ngo binamufashe bimwubake hari ibintu ushobora gukora bigatera ubwoba umuntu akaburiye yerekeza amarangamutima akaba menshi ngira ngo His Excellency yavuze ikintu cyiza cyane sinzi niba yari yasomye muri Yohana Yohana wa mbere 4:1 yaravuze ngo we hari umubwiye gutyo ngo yabasaba ubuhamya
n'ijambo ry'Imana yavuga ngo test all spirits. Urabyumva? Ugenzura imyuka yose. Ugenzura imyuka yose. Nibaza rero yuko tudakwiye kugendera muri icyo kigare cyo kuvuga ngo nyanaka yavuze ibi ngibi, ahubwo dukwiye ko kureba ese niki ijambo ry'Imana ryigisha, ese niki ijambo ry'Imana rivuga, kuko tabikoze gutyo twaroha abantu. Murakoze. Scovia, hari icyo twite ibyo bita refe frappant, kuvuga ngo reka turebe nko muri ibyo bibazo bihari, ese ko hari ibintu tubona biteye impungenge birimo bitutumba bizamuka muri ayo madini n'amatorero bishobora kuzanira kaga societe, byahera kuri ubwo buteka mutwe kunyunyuza abantu, ariko hari n'abatekereza yuko hari nabikinga muri icyo kiza bikaba byakora no kumutekano w'igihugu no kujegeza imiyoborere y'igihugu. Ubundi umuntu wese iyo afite ibyo arimo gukora nabi byanga bikunda biba biri bugira ingaruka ku baturage n'igihugu, byaba uburyo bw'umutekano, bwaba uburyo bw'imibereho y'abaturage. Ntabwo ushobora kubitekereza mu buryo bwo kuvuga ngo wigishije ubuyobe, ntabwo biri bugira ingaruka. Ingaruka ziraza. Ariko ndasubira ku cyo minisita yigeze kuvuga, yavuze ngo amatorero ugasanga ni menshi. Njye ntekereza ko aya madini n'amatorero habayeho kwimuka. Mu Banyarwanda hambere hataraza amadini n'amatorero, habagaho kubandwa no guterekera n'ibindi bikorwa. Ibyo bintu byitwaga rero ngo turabaza. Kera abantu bajyaga kuraguza, ubu rero ntawe ujya kuraguza, bajya gusenga. Kuvuga ngo dusa nk'aho twimutse tukibirindura tukaza ku kindi gice, kandi ibyo bintu Abanyarwanda babyemeraga cyane. Ndatekereza ko Musenyeri mukuru abyumva kundusha. Ariko ni ikintu gikwiye kuba kirindwa uburyo gikorwamo. Musenyeri hari ikintu avuze gikomeye cy'uburyo amatorero n'amadini, ngira ngo na Isilamu n'ibiza mu matorero cyangwa mu madini, ngira ngo mu madini bikwiye kuba bifite icyo bimariye abaturage. Icyo kintu ndatekereza ko ntabwo kigibwaho impaka. Ese abaturage babijyamo ntago bazi icyo bibamariye? Aba bantu natangiye mvuga ngo buriya pasiteri cyangwa umuyobozi w'idini yabaye inyangamugabo akabifura, yavura indwara zimwe na zimwe twakavurije indera. Kuko cya mbere gihe nagiyeyo mwizeye, kandi nizera ko hari undi muntu urimo kumukoresha ariwe Twisemana ushobora kunkiza no kumfasha. Iyo yakwigishije gukora ko Imana iri buguhe umugisha, uwo mukozi mwiza. Iyo yakwigishije gucunga ibyawe neza, ntabwo wangiza ibyo utunze, kuko Bibiliya ifite icyo ibivugaho. Ivuga ku bapfapfa b'abagore, ivuga ku bagore b'abanyabwenge, ivuga ku bagabo b'intwari, ivuga ku bana beza. Nta kintu na kimwe Bibiliya turi ifite muri iyi si itavuga. Na Korowani. Ubwo ku rundi ruhande yego n'abayisoma nanze kuyitangaho urugero ko sindayisoma bagenda ifite ngerageza kureba. Bivuze iki rero? Bivuze ngo amadini ni umwe mu mitungo cyangwa ni bimwe mu byo leta ikeneye ku rwego ruri hejuru. Ndabaha urugero, Musenyeri bajya bamushyira amaturo y'icyacumi tutaratanga umusoro, umuturage agafata icyemezo agajya gutanga amaturo agatanga n'icyacumi ataratanga umusoro. Ndashaka ngo wumve uburyo uwo muntu kwemera kwe urwego biriho. Kandi ahubwo ministre ashobora gutumiza inama agafungisha na nutuduka, ariko kwa Musenyeri bajya bijyanye tujyayo twijyanye nta gasirimu. Ingoma n'ipendo birahagije. Yikise ko tuzi isaha. Iyo tuzi isaha twese duhurirayo urusengero tukabura intebe. Inama ya ministri ntabwo twayitabira dasitaje gufungisha. None tuzafatanye. Biravuga iki rero? Urumva bivuga iki? Biravuga ko imyemerere y'abantu ko bemera ku kijyanye n'iyobokamana gifite imbaraga ku buryo leta idashobora kugifata nk'ikintu yorohereje. Biragenda bite rero? Sinzi niba inkuru narayumvise neza, ariko mu karere ka Kamonyi meya yandikiye kiliziya imwe ayisaba ko afunze iyo kiliziya. Baramubaza bati mufunze ibikorwa bya kiliziya cyangwa bibera hano, cyangwa mufunze inzu dusengeramo gusa cyangwa avuga paruwasi ya Mugina? Yego, asobanuza. Bishaka kuvuga iki? Musenyeri cyangwa se uwanditse asobanuza uyoboye aho yasaga nk'aho ashaka kuvuga ngo mufunze ibikorwa biri hano, dufunge centre de sante, dufunge ishuri, dufunge n'inzu. Ariko meya yasobanuye ko abo bandikiye barabasuye, nibyo babandikiye babyumvikanye. Nyine icyo ushaka kuvuga ni barabizi. Niba wageze kuri kiliziya ugasanga idafite amapave n'ikigega cy'amazi, ariko yubatse ishuri n'ivuriro, uwo muntu ni umufatanyabikorwa wawe, waha iminsi ariko utamufungiye. Nyakubahwa Minisitiri, mbabare muri iyi minsi mfite ejo bundi Perezida yaravuze ngo indwara abantu barwaye niba ari bwoko ki tuyibavurize he, nge naje kuyimumenyera ni ingufuri. Uwatinze gusoraho kugira ngo umubwire utaje uzaze gusora, ubusiga ufunze aho yagakuye icyo gusora.
usanze amapfava atariho kugira ngo abakristo baze mu muganda bavuye gusenga bayashyireho usiga ufunze indwara n'ingo viwe ntago bemera ko bari gufunga zina nsengero nge nemera ko nge ubwange bwa mbere bakitanga itangazo navuze ko hari insengero bakwiye gufunga bagafunga na pasteli erego ubusa kuzifunga gusa n'izigomba gusengwa uretse gato nge navuze banza wumve nge navuze ibyo minisita tavuze hari pasteli bakwiye gufunga bagafunga n'urusengero uwo pasteli nuhe ukora ibyikwiye gufungirwa kuko niba umuntu aza akabwira abantu ngo ntibaje ku kazi akabwira umugore ati ntuje gupimisha inda nzagusengera ubyara umwana umeze neza uwo muntu arimo arica abantu ngirango nicyo gitwa wahubwo ntago bakwiye gufunga urusengero kwiye kujyana narwo bishop hari icyo ntubashaka gukora ko hari icyo nangiye kuvuga ngirango ibyo hari icyo nemeranya nawe na Scovia cyo kuvuga yuko hari ibikorwa n'umupastori aho gufunga urusengero nafunga pastel exactly bore kwivuga gutyo ikindi cyakabiri hariho uri musenyeri bwo biraremere nibyo kuko bishobora kuba ari amakosa y'uwo mupasteli noneho agafunga urusengero kandi urusengero rufite inyungu benshi basumbye uwo mupastori ariko kandi nibaza ko ari nacyo gituma turiho tuvuga kandi hagiyeho nyigo yo kuvuga ngo ugiye kuba umukuru wa paruwase aba ari umuntu wigishijwe kugira ngo ashobore no kugira icyo yabazwa n'icyo yasaba aho rero hahita hazamo ngo abe umuhamagaro n'abamashuri aba mashuri ngo ntago baba bakijijwe cyane oya buretse icyo kintu cy'amashuri n'umuhamagaro nacyo ni gisobanuke nitusoma bibiliya ubwo abakorowani nabo bafite aho basoma ngo imana yatoranije abaswa ngo ikoze isoni abanyabyaha bahitaho kuzamuka barakubeshya aho rero niho baturiza abana kujya kwiga kuko bibiliya ntago ivuga abaswa ngo yatoranije abaswa ngo ikoze abanyabwenge ariko iki ihari ni iki niba mu rusengero musenyeri imbanda yarize twe twamugize umuyobozi ariko ntabwo bikuraho Scovia na minisita tutize ufite impano yo gusenga ko yase ufite impano yo gusenga yo kuririmba dufite yo bya bindi byose ariko mbanda hari kavuga ngo mbanda hari musenyeri mbanda hari navuga ngo nka connection ihuza leta n'iryo torero kuko leta hari ibyisaba kandi gusenga mu buryo bw'umwuka ntabwo bisaba ko mba mbasha kumva igifaransa kugira ngo nzavugane na ambasaderi ariko turasaba mbanda uzasobanura ambasaderi uzaza kudusura icyo cyo kwiga ntekereza ko umuyobozi akwiye we kuba ari kuri iyo revo bishop nabona agashaka kwanzura gucuza kucyo yashaka kuvuga kugira ngo yenda aje kuri minisita kuri cyo ngicyo kuko ndibaza yuko hari igihe tujya kure tukavuga ngire ngo tugashyiramo amarangamutima amategeko cyangwa amabwirizwa yagiyeho avuga yuko uyobora paruwase niwe kwiye kuba ufite ayo mashuri asabwa ibyo narabizi umukateshiste n'umubwiriza hariya hepfo ntabwo ibyo babisabwa no wishuri shingiro cyangwa se muryango remezo mubangira kandi mubita itorero shingiro muri gatolika muryango remezo itsinda ry'amasengesho ntabwo ibyo ariho bisabwa na perezida wa koroni rero twe kujya kuvangiriza ngo tubivangire aho ngaho uwe perezida tubivangire aho ngaho noneho rero ikindi ngira ngo umuntu yakongeraho dukwiye gukuramo amarangamutima muri ibi bintu iyo dushyizemo amarangamutima tuzabivanga cyane noneho nitubivanga tubyice byose nibaza yuko dukwiye kureba cyane cyane ku bintu bijyanye n'inyigisho z'ubuyobe nizo ziriho ziduteza ibibazo nizo tujyana cyane yavuze ngo abaraguza n'ibindi nk'ibyo ngibyo burya no muri bibiliya hari abo bita ngo diviners n'abatekamutwe mu by'ukuri n'abatekamutwe aba rero nabo ni bene babandi ureba umuntu akakubwira icyo abona ushaka kumva kugira ngo agukuremo icyo ashaka gukuramo icyo rero nacyo ni ikibi mu bigisha nano inyigisho z'ibinyoma hari abo bita ngo ni tickers ni abakirigita ni ukuvuga iki ni ukuvuga ngo ashaka kukunezereza ashaka kukubwira neza ashaka kukubwira ko imana yaguhaye imodoka akagushyira mu kinyarwanda akagushyira ahangaha yamara gushyira ahangaha noneho kugira ngo agukure mu byo akwiye gukuramo ku ndonkezi ubwo bihwanye gute n'ibya Karl Marx bavuga ko la religion c'est le prime du peuple na droga icyo byabwenge Karl Marx yaravuga ngo c'est le prime du peuple nibaza rero kucyo dukwiye kumenya kimwe hariho kuko ibyonnyi hariho ibintu bidutesha inzira hariho ibintu bituyobya kandi biroroshye kuyobya abantu bakwizeye bagukurikiye kuko ntibakubaza ntibagucana injinga aho rero niyo hantu dukwiye kwitonda natwe ubwacu nk'abanyamadini tukahareba akaba ari naho ndetse twigira inama ndetse n'undi wabibona akabona ko atari byo nawe akaba yadukebura akatugira inama niho rero ngiye mbona yuko nka leta n'amadini cyane cyane RGB nka regulatory body
nibaza ko dukwiye gukoranira hafi nibaza ko dukwiye gufatanya ibijyanye rero n'umubare w'insengero izikwiye kuba izikwiye kuba hehe nibaza yuko itorero ryose ririho rigira impact muri society ririho rigira icyo rizamura umuturage ririho rigira umumaro ahantu riri ririho ryigisha abana ririho ryigisha ababyeyi ririho riteza imbere ririho rivuga ubutumwa bwuzuye nibaza yuko ryari guhe kurebwaho neza kandi rigahabwa umwanya ariko kandi dukwiye gukora kuri gahunda kuko ikibazo tugira ni tudakora kuri gahunda nutitigisha abantu nutagenda n'igihe tugezemwe nutitamenya aho igihugu turimo dukoreramo kigeze naho cyerekeza nutamenya ahantu twifuza gukura abantu naho twifuza kubageza nibaza yuko tuzagira ibibazo Bishop nashaka kubabaza wenda waduhana urugero kuko itorero Anglikani muyoboye hari igeze za giporoso hari Remera n'ose umuntu agera urahabona nibindi bikorwa byahindutse cyane ku rwego rugaragara ubwo nkakubaza ngo nk'itorero rimaze imyaka 100, 150, 120 ariko ugasanga nta nabo ubwabo imbere muri bo ntiwababaza plan y'insengero zabo zigomba kuba zimeze zite ibikorwa by'amajyambere bimeze gute ese amatoro n'amadini yakwiye kuba afite iki imbere yuko n'urwego rwa leta ruza kubabwira bo nta gahunda bakwiye bafite imbere muri yo nibaza ko ari bya bindi nyine twavuze byo kwiga no kwigisha no guhugura nibaza ko ari bya bindi nyine byo kugira yenda no kugira urugendo shuri kugira ngo ngire n'uwo nigiraho ngire hagire n'uwo nigisha hagire nawe n'unyigiraho nibaza yuko tumaze kugira gutyo tukamenya yuko dukwiye kugira gahunda ubwa mbere dukwiye kumenya ese duhereye he ese turagana he hagataho ngaho dukwiye gukora iki kugira ngo dushobore kugira aho twifuza kugera ni ya gahunda rero yego murakoze gutekereza minister wenda watubwira aho bigeze ubugenzuza aho bugeze mwavuga ngo insengero zirenga 1800 zimaze gufungwa ese zarafunzwe burundu gufungurwa bigenda bite ariko ni ya gahunda kuvuga ngo harizo twumvise ngo zizasengwa nazo nyinshi bakavuga naho ziri ibyo bintu nabyo hari ukuntu abantu babyakira reka tubisobanure ubwo hari n'icyo dukwiriye guha amakuru abaturage kijyanye n'amakuru amwe n'amwe bagenda abantu bavuga bati se nkabira byo gufunga bati ni nyinshi n'ibiki icya mbere cyo nuko ibikorwa by'imiryango itegamiye imiryango ishingiye gukwemera ntabwo ari insengero gusa tubigarukeho nabyo agira insengero bagira ibikorwa by'ishoramari nk'ibyo mwavugaga iyo ugeze ariya ku giporoso ntabwo ari urusengero gusa ruhari hari amaduka bagira amashuri bagira amavuriro ndetse n'ibindi uyu munsi ubugenzuzi bwakozwe gusa ku nyubako yihariye yitwa urusengero noneho bikomeza bino kugana ngo ese amadini yo ubu ngubu bimeze bite ibyo nibyo bintu ubu ngubu turiho ni nayo mpamvu kuvuga ngo amasengero kuvuga ngo insengero cyangwa se inzu zisengerwamo nyinshi zarafunzwe ntabwo bivuga ko hari ikibazo kiri hagati ya leta n'amadini kuko ni inzu yitwa urusengero igomba kugira ibyo yujuje ariko amadini arahari kandi ayujuje ibisabwa arakora ntawe yigeze ayafunga icyo ni kimwe kuvuga rero ngo bigeze hehe aho bigeze nuko mu bugenzuzi twakoze hari ibice bibiri hari igice kijyanye n'amazu ayo mazu nyine asengerwamo ndetse hari n'ahantu hasengerwaga hatari n'amazu murabizi ko hari abanyarwanda benshi wabonaga basengera ahantu mu misozi ahantu hari amasumo y'amazi hari ubuvumo hari ibitare ibintu byinshi iyo ngibyo hari ibyo twitaga ubutayu byinshi bidafite n'ikintu na kimwe cy'umutekano kihabera ukumva inkuba yakubise abantu ngo abantu batanu batandatu inkuba yakubitiye ahantu mu biti wajya kureba ugasanga nawe ntibo bagiye gusengerayo ahantu hadafite mu by'ukuri hateye ikibazo aho ukibaza ukuntu ahubwo bitabaye ahubwo bikakuyobera ibyo twabikurikiranye ahantu nk'aho ngaho ariho mpera twabaruye tumaze kugera kubona ahantu hageze ku 110 mu gihugu hari hameze gutyo twumvikanye ko aho hantu tuhafunga kubera ko aho hantu nta mpamvu y'uko abantu bajya kwakorera ibikorwa by'amasengesho kuko nta kintu gishobora kurinda abantu aho ngaho aho nta mazu ahari nta hantu abantu bahurira bakajyamo ni imyobo ni ibyo nk'ibyo noneho amazu asengerwamo twagiye kugenzura kugeza ubu twagenzuye amazu ageze ku 114 mu gihugu ni 194 aho twasanze muri iyo nsengero ubwo ni icyo mwita insengero niyo twita insengero ntabwo ari amadini ni insengero kuko idini rimwe rishobora kuba rifite amazu menshi cyangwa se imwe aha twasanze harimo ageze ku 900 nk'uko mwabivuze afite ibibazo binyuranye mu ibyo bibazo binyuranye byatumye ndetse aba afunzwe
harimo ayo ubona ko bigoye kongera kuyakoreramo bitewe n'ahantu aherereye. Ayo ngayo niyo muri gutangira kuvuga abantu bavuga ati harayo bavuze ko agomba kuhava n'ibindi n'ibindi bitewe nuko ahantu iri hari iziri mu manegeka ahantu n'ubundi abaturage n'undi badatura ahantu hatemerewe gushyirwa inzu niyo yaba ariyo guturamo cyangwa gukoreramo ikindi kintu. Iyo ngiyo ntabwo wambwira ngo ejo ngurongera ngo ivugurure mwongere ihakorere, ntabwo bishoboka. Hari izo umubare wazo zimeze turawuzi sinapretenda ko zose tuzizi, ariko harimo amazu ageze kuri 600 nandi twabonye ko ahantu ari bigoye kuba yakongera kuhasubira. Ubwo bivuze ko azasenywa harimo afite ikibazo gikomeye, harimo ageze kuri 336 kugeza ubu tumaze kubona ko y'ubwayo ntabwo wayakoreramo, ntashobora gukorerwamo ahantu ari akwiriye kuhava, kandi na ba nyirayo barayazi. Hari niyo rwose na nyirayo kuko ntabwo ari ibintu dukora mu buryo buhishe, muranabivuga nakubwira ati nanjye rwose iyi nzu rwose ndumva umuti ari uko nayireka nayikuraho nkategereza igihe nzakorera umushinga wo kubaka inzu zima nahurizamo abantu kubera kuko zimeze. Ni uko wenda sinzi naho hari amafoto mugize, dufite amafoto twagiye dufata tugenda tuganiraho abantu bakayareba. Hakaba noneho n'izindi zitazafungurwa uhita ubona ko zidashobora gufungurwa kubera ko ni idini, nibyo byasinyanye na leta ko rigiraho rikorera hazwi n'ibindi, ariko nyiraryo agenda n'impapuro kufuka akagenda afungura inzu ahabonye, ugasanga iduka inzu ibiduka uyu munsi ejo ikaba urusengero cyangwa se iba sale y'inama bwakikaba urusengero cyangwa uyu munsi iba refectoire y'abana ku cyumweru ikaba urusengero. Izo nazo ziri mu zitazakomeza gufungurwa ngo zibe itorero kugeza igihe mu mijyi imwe n'imwe simbona ari sawa basengera mu mahoteli ahubwo bakakoresha ibintu byinshi. Ntabwo ari byo, ntabwo byemeye amategeko dufite, ntabwo ariko bigenda. Ushobora gukodesha hoteli kubera ko hari event ufite izwi, ariko ntabwo wavuga ngo mfite itorero ridafite ahantu rikorera ibyangombwa bigendera mu mufuka nkaza ngakodesha inzu ikorerwamo ibindi bintu. Uyu munsi ikibazo wenda cy'iminota muri iyo bibiliya bahoze basoma cyangwa Korani sinzi niba birimo, ntabwo ndabigeraho. Abitwa abafarizayo ngo bakoreza abantu imitwaro ariko badashobora gukozaho na gatwe k'intoki. Sinshaka kugira uwo mbitwerera ibyo ngibyo, ariko n'abantu bagiye bavuga bati nibyo leta ni mugenzura ariko namwe mwikebuke. Aho inzego za leta zikorera, imirenge, utugari, ubwiherero se burahari, ayo mapave musaba narahari, nibyo Skove yageze kuvuga ese ibyo musaba abantu bose biraba bimwe binateye n'imiterere yaho. Reka dushyire ibintu mu mwanya wabyo. Ahantu hose abantu bakorera hafite amategeko ahagenga, kandi nta hantu hakwiriye gukorerwa hari umwanda turawumvikanaho. Nta hantu hakwiriye kuba hari umwanda, aho biri byose ubishinzwe bagomba kubikosora. Nta hantu hakwiriye gukorera hashyira ubuzima bw'abaturage mu kaga. Ibyo ngibyo birumvikana, tugomba kubikora ahantu hose biri. Kuba rero hari inyubako muvuga ngo za leta nazo zifite ibibazo, ntabwo bikwiriye. Ntabwo bikwiriye, niyo mpamvu twese dukeburana, niho n'abantu babivuze. Leta irakomeza gukora, ikora ibyayo, irabikora, ariko n'abandi bagomba gukora ibyabo. Ntabwo leta izareka gukora inshingano zayo ngo kubera ko hari ikintu muri leta mu nyubako za leta kitameze neza, ngo kubera iyo mpamvu leta ntizagenzure ko kuko hari ibyo leta ishinzwe, harimo no gukosora n'ibyayo bifite ibibazo, ariko ntabwo bizayikuraho inshingano ifite, kuko buri wese afite inshingano ahabwa n'amategeko, afite inshingano ahabwa zo gukurikirana. Niyo mpamvu bizakomeza gukorwa, leta izakurikirana ko buri wese yuzuza ibyo akwiriye kuba akurikirana. Nibyaye ifite izo nshingano zo kubikurikirana zo kubireba, kuko nta wundi muntu ufite izo nshingano. Skovia, reka ngo umunota umwe ngere kuri Bishop kuko nsigaranye iminota itanu, tugana no ku mwanzuro uburyo burambye wo gukemura ikibazo. Ariko hari n'abambwira bati birava mu nsengero zisanzwe nk'ahantu hubatse bikajya noneho kuri social media, ari abo bahanura, ari abwira umuntu ati jya hariya ngo usengere, birimukira kuri social media, ukabona ko byarimutse. Wowe uratekereza urusengero nka location y'ahantu, ariko noneho byageze kuri social media. Urumva hari icyo nemeranyeho na minisita nyakubahwa Mbabare ko turi mu kiganiro kimwe, kuba iyi nzu yari studio noneho wenda ibindi bice bikaba bikoreramo za studio, ariko iyi sare yujuje ibisabwa mukaba mutemera kugirwa urusengero. Ubundi urusengero naho umuntu akorera, sibyo?
ushobora keretse niba hari n'umunsi buzira muvuga ngo ntabwo umuntu akwiye kurara Mateusi. Kuko Mateusi ni mu isoko naho twese tuzi kwacururizwa ariko hari abantu barubaka inzu ndende hejuru bakagira apartment. Uzavuga uti kucyurara hejuru y'iduka. Nge ntekereza ko niba inzu ifite ubwiherero ifite ibitashyira abaturage mu kaga. Kuki ushobora kuvuga ngo utanze urugero rw'urusengero nashaka kuza gutanga? 2018 hari urusengero baje bararubwira batamukorera ni mu baturage ni muvemo baragenda bafata inzu y'umucuruzi mu ruhande hamwe bahagira ibiro bafata na sare bayigira urusengero barubaka bagarura amajwi rwose uyu munsi mwarabafungiye ngo bakorera mu nzu itari yarubatswe bwa mbere basaba cyangwa ntibasabye umujyi wa Kigali ko bagiye kubaka urusengero ngo bubatse inzu njyewe ntekereza ko na leta uyu munsi Rwanda Revenue irimo irakorera mu nzu y'ubucuruzi kuko yayo yubatse idakomeye amasegonda scove yo yarakodesheje kaganyuruhira ari kurebe nicaye hagati reba reba kwisa ikintu gihari niki rero mu byukuri jyewe nemera ko niba hari ibyo umuntu yakoze bishyira abaturage mu kaga bikwiye guhagarara ariko nyakubahwa minister inzu ikomeye nka arena umuntu yafasha akayigira urusengero kuko bari barayubatse bashaka kwizakinira mu basket akaba yikodesha kumanywa na ninjoro nta kindi kiberamo urayihagarika ngo nuko ari stade y'imikino ngo ntiyagenewe urusengero mbwira ibyo kuri social media rero ibyo kuri social media biriya ibi barimo bakora byo kuvuga ngo abo bitwa ko bavuga ibitavugwa n'ibindi bavuye muri ibyo bako bigiriye kuri social media abenshi nta nubwo bazibagamo icyo rero leta isa nkaho yakoze irasa nkaho itanga kanini kagabanya umuriro ariko ntabwo izicyateye indwara ntabwo ivura malaria iragabanya umuriro uyu muntu rero kinini kimara gushama rongera arembe nduvuga ngo wamwirukanye mu rusengero imbuga nkoranyambaga harabera ibintu ejo nibyo nari ndimo mvuga bitangira babona ari Scovi yuvuga bikavaho Scovi akaza kwitwa bishop bikarenga kitwa musenyeri bikarenga kitwa yamazina yose bajya gukora kuri Scovi bakavuga bati irwanda bafashe musenyeri ariko natangiye ndi Scovi nta wamungize rero ibyo byose bishingiye kuki kurangare bw'inzego zifata ibyemezo bakazazira icyarimwe n'inkubiri bakaduhitana twese baba bavuga abapasteri bakavata social media se wabahagarika uteko no mu itangazamakuru byagoranye ntabwo bahagarika social media baza gufata abavuga ubuse ndi kuri gereza nabamvugira hano nicyo bivuga bazaza bakundure batware muri uko gutwara batware n'abatari ngombwa kubera iki kuko ibintu birimo birakura babireba abateka mutwe mu rusengero baje bahari Minisita yavuze ngo twebwe nk'urwego turimo turagenda tukajya kugenzura ariko ubundi hari igice na kimwe hari aho batanze urugendo hari izo tutazi hari igice na kimwe muzi leta itagira uyihagarariye bayubiyoberwa bate ko byumva umuturambye mu masegonda make yaruhe kuri umuturambye nuko kuba harabaye uburangare bwa leta hakaba kutaba imfura kw'abanyamadini bamwe bidakwiye gutuma uri hagataho ahitanwa n'imbaraga leta ifite ngo aze guhitanwa na musenyeri uvuga ko ibyo byuzuye kandi je wenda narindimo nubaka igihugu niba gitera imbere nkuko minisita avuga ko hari ibyo bataranoza nibemera ko hari n'insengero nazo ziri mu nzira z'ibitaranoga ariko barebe bitashyira umuturage mu kaga amapave n'ikigega ntibyashyira umuntu mu kaga bafunze urusengero rudafite ikigega ntabwo barafunga ishuri amashuri yubatse atagira ibigega amazi avanze n'ibigondera buzima barimo arabimbwira ngo none urakoze musenyeri wenda turagana ku mwanzuro w'ikiganiro tunabashimira nyine umusanzu ukomeye mu hora mutaye muri ibiganiro mwebwe mbona uburyo burambye no kugira ngo arega abaturage babyumve neza ko ibyo byose biba ku neza yabo kimwe reka mbaze na mirongo na minisita kuko nanjye mfite ahantu hari Bumbogo nagiye kwasura muri iyi minsi ndeba ndi kumwe n'abakristo dusanga aho hantu hadakwiye urusengero ariko hari urusengero kandi dusanga amarangamutima yabo hantu utababwira ngo nimuzamuke mwigire haruguru mujye mu rusengero ubwo ni ukwigisha ibyo ndavuga ko ibyo ngibyo biriho umuti urambye mbona ni ugukorana kw'inzego bwa mbere bwo ni abanyamadini n'abanyamatorero twe ubwacu dukwiye kwikubita agashyi tukajya hamwe tukareba tukavuga ngo reka twebwe ubwacu twigire inama dutekereze turebe icyakorwa dufataniriza hamwe ndetse aho bishoboka tugire urugendo shuri twigiraneho hama turebe twihanure kandi duhanure n'abo dufatanije icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ni kwa kwigisha navugaga ikindi cya gatatu uretse kwa kwigisha navugaga
nuvuga ngo noneho tugire iyacu assessment ariko hari n'icyo twasaba leta cyo twasaba leta ni ukureba ayo matorero yose byibuze tukajya muri za kategori noneho izo kategori tukavuga ngo aha naha kategori a kategori b kategori tro urakoze cyane minister nsigaranye umunota umwe ngira ngo ugire comment wakora ku bijyanye n'izo nsengero zimukiye kuri social media ariko noneho hari nabantu koko ubona bumvise inama za leta bagatangira imishinga minini ugasanga bubatse ahantu harenga miliyari umanutse hakakiru umanuka ugeza ikimicangaro rari bafite ahantu basengera ejo rahafunze barimo barakora imirimo ya nyuma ntibazongera guterana ngo barangize icyo gikorwa remezo ese koko nta kuntu leta nayo byari bita gushyiramo imiyaga ukareba abantu bari serious bafite umushinga nk'uwo ukaborohereza ndumva mu munota umwe niba babishobora murakoze ubundi leta ishyira mu gaciro inakora ibintu mu buryo bwiza kuko iyi ni process hari abantu bari kuvuga nkaho ibintu byarangiye oya ni process yatangiye oya hari nabazi ko bose buri abafungiye batazakubura yes ni process yatangiye itararangira ku buryo ni ibintu bikomeza icyo ni kimwe nshaka gupresiza kugira ngo tutabanko hash cyane icya kabiri nuko iyo process buri wese nukureye ibikwiriye urwanda urwanda twifuza ibirukwiriye niki icya gatatu nuko tugabanya amaranga mutima uyu munsi kuza ngo mwafungiye kanaka na kanaka barafunze hari ibyo bamusabye gukora hari igihe kizagera bakajya no kureba niba ibyo bintu yarabikoze ariko ntabwo dushaka pressure yo kutubwira umunsi ngo genda ngufungure runaka kubera ko muzi kubera ko afite ibi kubera ko afite ibi oya ni process ikora igihe nikigera tuzareba koko ibyo twumvikanye koko byakozwe neza ndetse bijyanye n'ibindi bintu bisabwa kugira ngo umuntu akore kuko ubu turavuga inyubako ariko hari n'iby'amadini byo twavugaga kare kureba ese inyigisho abantu batanga social media hari ibintu abantu bishyiramo ngo social media ushobora kwakorera ibyo ubonye kandi uri mu Rwanda ntabwo bishoboka social media kandi babikora dufite amategeko mu gihugu arahari abantu bakora ibyaha kuri social media mu Rwanda hano barakurikiranwa abakora ibitemewe n'amategeko barakurikiranwa ntabwo bavuga ngo nta dini uryemeye mu gihugu ngo ugere kurishinga kuri social media urikorera hano kereka ariho rivugira gusa ritavuga hano mu banyarwanda ariko niba rivuga ryigisha abanyarwanda rigomba kuba ryubahirije ibisabwa ibyo byose abashinzwe kubikurikirana barabikurikirana kandi bizakunda hari n'abagiye bakurikiranwa mu minsi yashize murabazi kubera iyo mpamvu ku buryo tugira ngo tubwire abanyarwanda rwose be kumva ko ikitemewe n'amategeko mu Rwanda uzagikorera kuri social media amategeko ntabwo yabikwemerera murakoze minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Musabyimana Jean Claude Scovia Mutezi mwakoze ikiganiro cyari gitangiye ubundi niho cyari kiryoshye Bishop Mbanda Laurent mwakoze cyane Archbishop yes urakoze cyane ya reka mbashimire mwese mwadukurikiye ntabwo kino kiganiro cyarangira akanya mu mugani ujya kubitangira ukabona birarangiye ariko nibyo byiza kugira uzabone akazi kacu katarangira uyu munsi reka rero namwe dukomeze kubabwira tuti namwe mushyire mu gaciro murebe ibyo leta ibashakira ni byiza mwibwiza ukuri ariko na leta aho ibona yatwumva aho yabumva nibaza yuko leta y'u Rwanda yumva abaturage n'ibipimo mpuzamahanga birabigaragaza ko leta yumva abaturage mukomeze kugira byiza bye bye
tuzane Kristo amaso. Yesu Kristo yavuze ko igihe udatekereza aricyo azazira gutwara itorero. Mutima wanjye bamaso, mutima wanjye bamaso, hora witeguye, hora witeguye. Yesu Kristo yirengagije icyubahiro n'ubwiza arafite mu ijuru, aza kugushaka, aza kugushaka, kandi wari mubi, kandi wari mubi rwose. Bamaso, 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 imbere y'ibigutera n'ibikugerageza, imbere y'ibibazo n'imisozi iri imbere yawe, zinikana ko hakurya hari icyubahiro n'ubwiza bugutegereje. Haleluya, haleluya. Utima wanjye bamaso, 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 itabaza ryawe nirihoremo amavuta, kandi nirihore ryaka, nirihore ryaka, ko tutazi umunsi n'igihe. Utima wanjye bamaso, hejuru ibigutugiye bishaka gukura mu byizerwa. Bamaso, bamaso, erega niyo wabona iby'isi byose ndetse ukaba n'umwami w'ishyanga rinini, ariko ntuzabone, ntuzabone ubwami bw'Imana, ntuzabane n'uwakwitangiye ku musaraba. Ibyo byose byaba ari ubusa. Wanjye bamaso, ubwo Yesu Kristo azaza ahamagara amazina yabe bose, ndakwingingira kugira ngo nawe uzumve izina ryawe witabe. Bamaso, wambare ibishura byera, kandi uhore umesere ibishura mu maraso y'umwana w'ikinege w'Imana. Haleluya. Ubwo azaza agahamagara amazina yawe bose, nawe uzitabe. Reka turirimbane ngo ugazaza, ugazaza hamagara Umwami Yesu Kristo azaza, ugazaza ahamagara amazina yawe yose, ugita Umwami Yesu Kristo azaza, umutima wanjye urabizi, umutima wanjye urabihamya yuko nzumva izina ryanjye nanjye nkitaba. Ndabizi neza, ndabizi neza. Turagutegera Kristo, kuko nawe narapfuye, ugutwi kwanjye kuzumva, kuzumva ijwi ry'Umwami Yesu ampamagara, ampamagara. Tuzabona abacu bose, nta kabuza, nta kabuza, nta kabuza. Zikonzumva izina ryanjye, zikonzumva izina ryanjye, nanjye nkitaba. Azaza gutwara abantu biteguye, azaza gutwara abantu bari maso. Yesu Kristo azaza gutwara abantu bari maso. Umuntu utari maso ntabwo Yesu azamutwara.
uryamye uryame uri maso. Uri kugenda mu muhanda ugende uri maso. Uri gucuruza mu kazi kawe ugende uri maso. Itabaza ryawe rihoremo amavuta kandi rihore ryaka. Ubabaye uhore uri maso. Unezerewe uhore uri maso. Uri mu bigeragezo uhore uri maso. Uri mu bisubizo uhore uri maso. Igihe tutazi, isaha tutazi, umunsi tutazi, niho Kristo azaza gutwara itorero. Thank you, Lord. Urakoze mu izina.